ingera bitafuruga ko nta elemento yiko wayikoze kuko elemento yari yibye umuntu tangu Michael Makembe ngo no wahise uyu ngo no mwana wasamuke muri ati Rwanda manza gusobanura ubwo ibintu mu mutazi ibintu uzana magambo gusa ko kigari nago mukunde nawe ibyo dusomye twa nzaba tuvuga iminsi izaza wigeze bora mbivugaho ninge muntu uhagurutse mu kuru dekatari umutinganye ako mana ka ngwire tuzavugana cyera kigano cya Tijara Kabendera akoze nawe tuzakigaruke kuko makuru amazi kumenya nuko inkuru z'abantu bagenda bavuga zo zarabayeho ubwo ngo nta makarero gatonya amite kubwira ngo Platini umunsi naze kurekura umuriro biraba ari ikibazo kubera ko mfite ubwiro namaze kumenya yuko umwe mu bakozi wakoresheje bakudodera imyenda wakoresheje mu ndirimbo y'ibisarubeti urumva utigeze umwishyura kandi ari umudozi ufite umuryango n'abana kwe kugaburira ibyo se birakureba wowe iwawe ibyo ubirya kwishyuriza abantu hano kandi biryo iwawe yagiye kumurega se bamwe mu bantu utewe ngo n'abastari bose uzi n'abakene abo ni bande ngo ndaze kubwira abangaba ba The Ben n'abandi bose aka kanya kampani yambitse umuntu The Ben mu bukwe bwiwe amezi atandatu yose ubukwe burashize burangiye ntago arayishyura yugira na discipline rya kuvuga imana amagambo yawe ngo urahanura uhanura ibikize ubwo ngo ugurage ubwire rero ngo coach Gaheri cyase ngo n'uyu ngo nopja ngo bahanuranye ngo bagiye guhita bitama Yes, reka nange mbasuza nze mbifurize gukomeza kubwa neza mu muri benshi nze mbifurize gukomeza kugira icyumweru cyiza cy'umugisha icyumweru cyiza muzaboniramo ibyiza bituruka ku mana ndetse icyumweru nifuza ko buri mwese wowe udukuriye cyangwa se wowe udahwema kutubaha hafi umunsi ku munsi uzaboniramo amafaranga ndetse ukaboneramo n'ibyiza n'imigisha nge nitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya mubana naye mu biganiro bitandukanye tubigezaho hano kuri Maisha Entertainment aho aka kanya turi Nyamirambo kunyubako nziza inyubako igufitiye serivisi zitandukanye yitwa Urban Breeze gufitiye serivisi zitandukanye zirimo nka sauna na steam ndetse tubagiwe na massage ndetse n'abahanga yubwo kubikora icyiza cyabyo nuko uyu munsi tubafitiye promotion aho ushobora gutanga ibihumbi 10 by'amanyarwanda ukaba wajya uza muri sauna igihe kigana n'ukwezi kose n'andi mafaranga y'umurengera bagukase Urban Breeze iherereye i Nyamirambo kuri cafe Nyakabanda umanutse gato munsi y'urusengero rwa Kizito uzahabona icyapa cyiza kiri hejuru muri etage cyanditse ngo Urban Breeze uramutse ushaka no kubasobanuza kuri izindi serivisi zitandukanye bagufitiye ushobora kuhamagara kuri telefoni ngendanwa ariyo 0792 9242 0 85 86. Nyamuneka kubaho neza no kubaho dufite ubuzima bwiza ubuzira umuze ndi kumwe na Kavukire Mike Mob w'Inyamirambo tumuhayikaje ryanjye igihe uvuga ngo Kavukire Nyamirambo producer Mike Mob kuko uvuze amazina yanjye ukibagirwa mu studio nkora muri Lagos urenzi wumbabaje cyane tangira subiramo turi kumwe na Kavukire producer Mike Mob Kavukire Nyamirambo producer Mike Mob yego iyi ni Kavukire Nyamirambo producer Mike Mob urakoze cyane big time Kavukire yes big time kabisa bimeze ute se shamane ni neza neza byatari maze iminsi mbona entertainment yo mu Rwanda harimo harashye nyine imirimo iragurumana yego abantu benshi nyine tunago maze iminsi bambona ndi mfite ukuntu nari meze neza muri kano ka weekend iyo wavuga kabi neza wamunyera ariko nagi kunena tayemo karakana nayo nakubonye ariko wamfura we nashyizeho karakano nanigira Kavukire zose twari twiteretse ariko ndaza kureka kari agafoto noneho oya Kavukire ngiye ku ifoto yanjye nambaye suti abanzi banjye barababaye cyane bavuga ati ese wa muntu twigara ko ari umusazi kuko nawe ajya agira ukuntu agahinduka ariko ubundi uri umusazi oya no kubera yuko buriya iyi si abantu bakubona uko bashaka bavuga ko uri umusazi hakakwita ibindi bintu bitari byo kandi ntibarabona wirukanze
that's how people do. Kwera yuko ni ushobora kumbona icyo nakugira cyo ni kimwe, they do me wrong. Banzi nabi nago bazi icyo mvuga ko ari ukuri. Niyo mpamvu niyo nambaye n'agasuti batangira kuvugira ati dore cyatangiye kugira ngo gisirimuke. Uhambaye n'akantu bita Alexander McQueen. Bayita Alexander McQueen. Irankwete n'inkwetenze kubera yuko yongereje kugira ngo nanjye shyireho neza ndagira nka kwambara ikintu bita market tu. Twe twambara nk'abana b'inyamirambo, ntago twambara nk'ibyo by'ibicago wabagiye gukora ahantu ugasanga. Ntago mwambara byanuza zanjyanisha. N'imangazi n'ibimangazi usanga afata inguru n'urusa n'urundi ngo yanigirije ngo igize nk'umuntu. You know? Keep his low key, bro. Twitangirire inkuru zacu cyangwa se twitangire kudushya. Itwomba kuri tuba twarabaye muri iyi weekend aho dutangirira ku kiganiro cy'uwitwa Nopuja cyangwa se CEO wa New Country Records cyangwa se studio uyu munsi imaze kwandika amateka, ndetse studio uyu munsi ikora ibihangano bitandukanye yabarizwagamo n'abapolisi batandukanye nabo. Yep. Uyu munsi bakaba baragiye bimurirwa mu zindi studio bitewe n'uko ngo amakimbirane cyangwa se ngo ibibazo ngo by'amafaranga ngo byagiye biba ibibazo. Ushaka kugira ngo kavukire atangire aduha ubwindo, turaza guhera ku kiganiro ejo bundi yakoze kuri televiziyo y'u Rwanda. Yep. Avuga byinshi kuri studio cyangwa se avuga vision y'icyatumye azanira studio. Yego, buriya muhire biroroha cyane kubera yuko ngewe nagwa impamvu nk'igihumbi zatuma nkwereka yuko nyine umuziki iyo hajemo ikintu bita ngo cope ibyara amafaranga. Yego, urugamba rutangiye. Kubera ko ubundi baravuga neza mu Kinyarwanda ngo abagabo buriya ntago bapfa ibintu byose bisanzwe ngo bapfa amafuti yose asanzwe. Iyo bitagiye ku mugore urumva biba amafaranga. Iyo bitaye amafaranga ubwo sinzi ngo n'ubusutwa bundi. Abangaba rero bari kuvuga yuko barimo barapfa ngo amazina, kandi ngiye ntago nemera ko ari amazina amahiye. Yego, iyo bigeze kuri studio bijyanye n'imiziki ujye unsanga kuko ngiye mba mbizi neza ubwino mbuguhereza nta n'umuhe njya nshyiramo hano hantu. Ndaguha impamvu ya mbere urumva. Ndaguhereza impamvu ya mbere kandi impamvu ifatika. Buriya nujya kureba neza iyi miziki abantu barakubwira ngo bari gushyira ngo kukumvishe n'ibyo yavuze ngo we harabe yagiye ahereje ubusobozi. Sibyo, abahereza imbaraga nibyo twarabibonye, harabo yahaye ubushobozi. Ariko sereka nibaza kuba atanze ubushobozi bivuga yuko ibyo wakurega atari ukuri. Kuko ndabizi neza ko wowe nawe munyarwanda uri hanze ku Rwanda ahangaha ntabwo wabona amahirwe kugira ngo uhabwe chance yo kugira ngo utangaze ubutumwa nka buriya bugere ku bantu bose. Iriya twarebaga reversers, sibyo? Ubwa mbere banze uyimenye. Uyu nguyu umaze nkubwira uyu muntu banze umusobanukirwe neza uyu bita Nopuja, kuko wabibonye ni abantu bose babibonye. Saga igeze kuri studio Nopuja bivuze ko nkaho yaremeye abantu, yaremye aremera abantu yitangira itamo. Oya, yavuze yuko abikorana urukundo, kandi koko numva ukuntu abisobanura n'urukundo ruriya muhi. Wowe neza nureba neza ntago wajya kuzana biriya bintu byose ngo ushire mu gihugu hariya ushiremo abantu utazi, kuko niko bivuga ko banakwiba. Ariko ceceka nkubwire ize ntuza amasiyo menshi yagiye asenyuka bitewe n'uko abapolisi bagiye bazamo babuza yo kubishyura, ugasanga ejo ateruye piyano undi ateruye iki. Ntitubizi ibyo ngibyo ni ibintu byabaye. Iyo ni tepu ya kera yaramakweri, ndabizi ibyo bintu byarabaye mu mwaka wa 2012 ubwo bafataga abaproducer bakabashyiramo hari iyo ngo bagiye muri kwa Medbit yakoraga. Ibyo ni wabikoze urumva. Ubwo bwina bwose uri kugenda uzana we yamaze kubona ko u Rwanda rufite ibibazo urumva, imiziki mu Rwanda ngo ifite ibibazo ashyiramo abahanzi sha, ashyiramo n'abaproducer sha, kugira ngo igihugu cy'u Rwanda gikomeze gitere imbere. Question mark, banza ibibazo y'umunyarwanda. Impamvu Nopuja ngenda atamuta mu ikayange y'amadeni ni uko nabagiye umunsi gusa ndamushyiramo uyu nguyu arimo na mu ikayange y'amadeni. Nopuja mu ikayange arimo, dore ukuntu birimo ukuntu bishobora gusubira ibintu. Nta kuntu wansobanura ukuntu wambwira ko abantu bose bakora studio yawe baturuka ahantu hamwe. Abantu bose baturuka ahantu hamwe, ubona agenda azana hariya uriya. Baravuze ngo ni Rusizi. Rusizi, abantu bose baragenda bagufata. Kuki utagenda guzana abana b'inyamirambo? Nopuja, kuki utazana abana b'inyamirambo? Nesuko ati ajya guteza imbere b'inyamirambo kandi barateye imbere. Ceceka nkubwire neza, maze nkubwire utaramenya neza. Buriya biragoye kugira ngo uzafate ahantu hatangiye iterambere urumva. Nawe uzuri asanga ngo uhaze iryo terambere none urihagarure. Abana b'inyamirambo ni abana basobanutse umutwe cyane, ntabwo bafata umuntu nka Krisizi urumva umwicaza imyaka igihumbi, ntabwo bafata umuntu nka Zotrap umwicaza imyaka igihumbi ari kukubwira ibyo bintu.
nyimpamva ko no magambo avuga yuko rebo zikuna none se nituzu ubwo ryakoranya n'uzana Aizo bikaza kurangira batandukanye ukekase ko batandukanye ntago byari byiza ubase akoresha Aizo w'inyamirambo se oya umva nkubwire bira ntago byari byiza wo mubiri cyogo ndagwereza fact ya mbere uzimpamva Aizo yavuye hari ahantu buri abana kuna kwibwira yuko hit zose Aizo yakoye muri country record kukura bizindirimbo ya Califan na Jesse na Bruce Melody bakoze I'm back urumva zera ndirimbo zose sizakora muri country record se zera nama hit yiwe ara amite kandi producer yakoze na oya ambaka ariko ni matisisi white power ita power eh irani muri power ira power na nibagire so ira abantu munyihanganire power ijya gusokera na izo ikoze kade ko muri country record iyo umuntu amaze gukora hita bakene kugiranga gira amafaranga buri tuzazi muhi ahubwo izo yakoze niyo nibuka ashaka kuba yarakoze nayo yakuremo arani nuza ni yakambaka ya nusa ya ishiraho nayo nayo irimo eh so shomara we haratwikira arahantu kuko murabyuka neza ra myaka iriya riza nkehesha eh arayikoze nayo ayikoze nayo zirani hit zigaragaza yuko umuntu agifite imbaraga kuba yakora ibintu byiza eh birashaka ko arayizo rero no kubwira ibindi banze ubyumve neza muhire ubu ni ubusobanuro abantu batajya kugira ndo imbere kamera kuko n'umuntu wamuhaye ira interview rakinze imana ngiye mushinja yuko atari presenting urubyiruko ari presenting abantu bakoze ibintu urumva kugira ngo akomeze amushyire mu turonye n'amafaranga yongere abakiri bakunda kurya bonye ariko se ni gute ushaka kuvuga ko rekinze imana adateza imbere urubyiruko kandi ubona vasa ze sigahaza abana bafite imana ejo bundi ngiye namuhaye icyo bita ngo ubutumwa bw'iki ndamubwira ni icyo gitara igisho ya ukora ceceka ngubwira kinze imana bajye bamushinje yuko atajya za muri imana ariko uyu munsi niwe muntu ushaka kuba afata abana batazwi akabatereka kuri televiziyo itere uko yumvisha imana no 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 ma no niga no iyo ntabwo ngiye byumvira ntabwo ari byo mana iyo nange nabihagararaho ye ndaguha facts zigaragara kuva twatanye ko kwanze umwandiko ntabwo ari none nzi ariko mundeke ngiye ibintu sibyo tubicemo wenda cyo gatonya mbahe kubwina uyu nguyu wita ngo ni ngo ni rakinze imana wani nyamirambo ntaga kunda abantu b'inyamirambo cyari kishambirwa bakumenya ndagwa fact ya mbere bigaragaza kubera yuko mu bantu bose avuga ko support nzivase zikuva yatangira kuvaho nta numwe uje uvuga ngo ahanga afite icyo yavanye n'icyo hageje yese niyatumiye zo bundi zo trap kandi na umwemera ndamwemera zo trap kwera mutumiye yese yaramutumiye bwo ngo ni n'isifare kizo cyangwa yaramufashije iki gende kugira ngo twumve abantu bafite art zikomeye Rakinze Imana nkubwire ko ntara mutamu kajya amadeni. Nago ndamutamu. Rakinze Imana nago ndamutamu. Kubera ko abantu bari gushyira amatafari akomeye mu bana b'abanyarwanda n'aba influencers. Bamwe na bamwe. Kuko ngunkubaje nge unakubwira ibitandukanye n'ibyo ukumbwira. Nakubwira yuko umuntu bitanga mideli Rwanda akakanya aba influencers ari kujya uhantu mugisha bagifite ubugingo bakiriho. Mideli Rwanda. Uyu nguyu afite imbaraga cyane kurenza Barakinze Imana. Mideli Rwanda ari gusupporting urubyiruko mu kugenda avuga makuru atangira makuru igihe cyagiye kwiye abadino nyawe abangabo ni abantu bari gukora ibintu bigaragara mu gihugu mana ese rakinze imana tubaze kuvuga iyo ngibyo iyo vasazi yiwe kuva yatangira mu muhanzi uvuga ngo waciye manga avuga ngo aha niho natangiye mperego amahirwe kugira ngo ibi ngibi ibingeza ahantu kuko abana kura mu ntara abenshi ntago uramenya makuru nimara gutoza makuru neza impamvu uranga umwandiko warakinze imana ninjye kumuta mu ideni nzabanza cake n'ubwire bw'ukuntu wenda shobora kuba yakana twagita abapeti kubera yuko abanza mbonamo hariya burafite n'ahantu babihari atumira umuntu wamaze kuba umusitari ntago atumira umuntu wamaze uri gutangira kubaka kandi iyo rugiye kugira ngo tuvumbe impano nshyashya muhire rwanda rw'ejo ari hehe ni njyewe ni wowe niba ufite ibikorwa uri gutangira aka kanya batakureba arashaka kugira ahagabaga undi mwana wamaze kuba umusitari mu gihugu uri kumurira FM ntago uri kumufasha raki sindaza kumwandika wawe ko ninkuzaho muzawusanga ku izindi entertainment YouTube cyane Nodashya ibintu by'ibigano cyane. Shabuje mu mpiningira abantu bagiye babona muri comment karo. Yego. Twigarukira ku yungu bitano puja. Byiringi byo bivuga byarakinze Imana. Ndo tujye kubitwa ko yahaye amazina. Impamvu itume yavuga ibyo mu hire, nuko bare yuko rakinze Imana kugira amagara ubyiruko cyangwa amagara undi muntu wese uri kwibaka mu manager yahamagaye uriye kwera ka afite izina rikomeye mu gihugu. Isaga kaine rekitine ni yabyemeye ko element yarakoze. Eh. Element ele ndagushimira cyane uko warakoze. Nubwo agenda kuvuga amagambo nankigira nkaho utari kuvuga ukumva ibyo abantu bakubwira ariko warakoze nibyo ndetse muhereka nkubaza aka kanya nopuja niba yaramaze kuvuga ngo muri TV nabyumvinga afite abahanzi benshi ngo ari gusupportinga n'abo yagiye yita amazina n'abo yagiye afasha mbyemere warabafashije kuko nibyo ese bageze kuki izina n'amafaranga n'ubutunzi n'ibintu umuntu akeneye mu buzima bwe kubera ko bitakazamo amasaha n'igihe ibyo bintu birarangira ryarimo
bizarangira ryari byo ngibyo niba uri gushaka amafaranga ko ushakira ku bandi bana uri kubazamukiraho kubera ko ikiri gituma abana bacu abana benshi bashira muri studio yiwe bavuga yuko urumva nta nyungu bagiriramo kandi bamuhereza inyungu bivuga ngo niza management nakubwiraga zo nyungu bitamuyoboke ibi negije yabikubwiye inshuro igihumbi yego niba ushaka kugira ngo utere imbere umuntu uteze imbere umuntu hera hasi cyangwa se umufatiye umufashe kugira ngo abatere intambwe niyo mpamvu Bruce Melody ngiye akantu yavuze nka gakunda cyane va ku giti dore umuntu ubwo ngarutse ku bintu by'abakire kubera ko izindi saga zatangiye kuvuza ubuhaho ubuhaho byatangiye kuvuga neza bari kuri koroza cyane uyu nguyu ni Opuja nibigera ku cyo bita production buriya ndeta nkugarukiraho niba ugiye gufata abantu baturutse Rusizi ukabasimbuza abantu tuye Nyamirambo ahangaha kandi ukora sidire Nyamirambo abana b'Inyamirambo ntubazanemo ayiza agomba guturumbukamo akagenda urumva kuko nabo nishinyaraze nk'abandi bose akunda amafaranga inde ayizo agomba guturumbukamo sidire abakora ku ntanyungu arimo arabonamo ariko hari umukozi mwiza mwiza cyane yego buriya nanagira ngo mvuge ni abantu bose bashyize itafari mu z'Inyarwanda buriya nayizo bazamushyiremo kubera ko yashyizemo imbaraga zikomeye cyane yego wowe niba uri kuvuga ibyo ngibyo muhire nongere ngo usobanure aka kantu ni gute wumva ko Izo ari kuza ku muri studio urumva shanye umva mvandimwe ndi kukumva mfura kandi ngo ntaza ikaya ndi ubutangiye kwigira ngo ubutangiye kwigira gute urumva ndakumva mfura impamvu Izo ngo usobanure neza ko atari kuza ngo yicaye muri studio ngo bikunde ni ukubera ko amafaranga yinshi menshi yinjiraga bitaramo buriya abantu benshi bazi ko amafaranga y'umuziki yinjiye aza menshi ari ayo umuhanzi ari kodemo indirimbo oya bigusobanure neza mwe utabizi ibintu business y'umuziki niteye abantu bakora amadokumentaire urumva n'abakora ibiganiro bijyanye no kugira ngo umuntu avuge amapoemu n'amapoeti biriya nibyo bitanga amafaranga muri studio buriya buriya nicyo kintu kigira amafaranga menshi bakora amatiyatire none mbwira ukuntu na recording theatre zigera kuri 300 baguye nka 500,000 nkabonamo 2% Izo nk'umuntu ufungutse yese turumbuka mu ikanya nkahita nandikamo umuntu bita ngo Opuja bitewe n'iki ni ukubera yuko amafaranga yose yinjira muri studio ndi kubonamo makenya kandi amenshi akaribwa n'abakiri bavuga ngo bari gushaka ibiraka niyo mpamvu ntabwo bishoboka kugira ngo wakucirane umuhanzi umubike igihe kinini ntabwo wafata umuproducer ngo umubike igihe kinini nk'ari akabati kawucu ufungure uko ushoboye ukongera ukiyingira ugasohoka umwanzuro we yese afata rero ko mutareba neza abanyamakuru buriya yaragejeje iwabo za Rusizi avana y'abapeti uretse ko ngenda ashaka kugira ngo agere kwidekara buriya kwanoze kwa Opuja nkamubwira ngo ngiye nka producer nubwo mbona mvuga ibiganiro buriya mfite n'impano ikomeye cyane buriya nuzaza uzagerageza testing nko testing z'abandi undebe neza ubwe ya magambo mva mvuga ntacyo azakumara ubundi yabonye nyine uri igisazi oya ceceka nkubwire abantu mwe si yabwiraga abanyamakuru nk'amwe rero abanyamakuru nk'amwe ngiye mushaka kugira ngo barekure miriro ubu ngubu nkawe abanyamakuru mwatangiranye iyo utagira umuntu ukuvuganira buriya reka nkuvuga rero ngo binsabe ubu ntabwo ariko warasaze nasazishwe n'iki se kandi mwumva nkubwire mbwire abo twatangira nyine bandi abanyamakuru mwatangira ni bandi busunga aba Jado Castar ntabwo basa amazi kwabakira Jado Castar se nge mfite imyaka nk'iyi reka nkubwire ariko uri muri generation za promoters bagiye baza bakubwira bande se bande bambwire uwa ba Kejon bose Kejon ari hehe Kejon ari kwa nawe nawe nagamara usinga ibitaramo se ni ibitaramo nyine rwose ubwo ni kamaro twikomereza ibitaramo bikomeye cyane ubwo nyine ni kamaro twikomereza undi wowe umva nkubwira aka kantu wowe mu bantu bakwiye kwicara bagacira karande barutse urumva bakaziruka izo karande bariye zose zigabashira mu kanwa nawe ndagute muri ra karande cira ibyo bintu birano none wowe watangiye kuva 2010 wowe wageze kuki nge ni producer aka kanya nkaba ari na influencer kora kamagambo mvuga bakarubyiruka reka agenda uzabaza reka mbitana n'isenya abantu bose bimenye nyabite nkubwira ukuri mu bantu bari iti mu Rwanda anga mana b'Inyamirambo kavukire ngiye ndibanziriza nka nikurikiye wowe ukoze amateka ubatse cyekira umva nkubwire se ubatse cyekira ushaka kugira ngo umenye ubwino bw'abantu bose ndi kuvuga anga abantu bose ragiye supporting amahereza ama connection kavukire banda bishyuriye mituweli ni bangahe yewe nago ndibuze kwiratanga wowe basaza bikubwire ni bande bishyuriye mituweli ni bande waguriye ifu y'igikoma muturanye ifu y'igikoma sinyacuze ifu y'igikoma winsekera nago ucuze ufite igikoma mana none se ndi wishyuriye mituweli kuri kuba wishyuriye mituweli se nyangura muri leta wewe ngo wabaye ngo wabaye iki ngewe ndi best influencer anga mu gihugu ndi rwose se ni anga mu Rwanda uri nguru influencer wowe mu rubyiruko mu bana bose bari kwiyubaka anga niba hari umuntu wavuga ngo wese uri yubatse ko mbona ubwo giye guhirira ibyo mvuga ngewe bi supporting urubyiruko n'amagambo mvuga na support yawe mbonye zikora umusazi
Reka ngo basaka kantu. Mbere ko ejo muri bya kuvuga ibi bintu byo ko umuntu araza atakubwira ejo ukamusenya. Ndibyo akoze ngo se. Reka mbikubwire. Mbere ko Kristo yavuze ni wavuze ku ndirimbo ya Skaitungo nako ivuga neza. Ni wowe uvuze ushaka kumusenya. Ndangireka nange nje nkuvuga ndicaye hano. Ndangireka mbivuga. Ngo ni ngivuga nabi. Ngivuga nabi ngo nayo ngurucurangitse neza. Irandirimbo yenda nubwo ari urugero rwe. Irandirimbo nimbi kufite message. Wumvishe message yayo. Ngewe oya wowe kutangira kuryimo utangira kwisekeshwa nawe. Ah. Osha kuzamfata mu muntu uza mu mugo kare nange mfite ubwino bwanje. Ah. Yega muri abantu batariye barugira gute. Warabivuze. Uyu guskate ngiye twarihuye turaganira. Tuvugana ukuntu twebwe ntugomba nkumvisha namajwi se kwavuganye ngira ko ngiye supportinga. Ini andirimbo ni nziza nyina nyumvisha sho kwimasterize nabi. Sho kwimasterize nabi. Nafata ikoze ni mwiza. Cyando tanya kwidekarara. Ah, tugushize kuraruza amagambo wavuga ko nangana. Mwira dance rajya arashowe mishire. Sha uravuga. Umenye umisire gose rugumbesheke. Genda. Ariko abantu byumve neza ko indimbo ske turi indirimbo nziza kanagora ko nari commentinga ibintu byinshi. Na producer ko zuri umuntu mwiza buri. Tere de murakeka wakwicara nawe. Indese nyenge ubwo se nge urabona. Warava kubwire cyuzi. Ntukashaka kugira ngo ara musaza. Ora hahise. Tugendere. Turi kuri no. Ubwo se turi hehe ubwo. Wowe naje gusanga urwagura na rubonye abantu bose mwaze kuri revo zimwe bare gusize urwara depression uri kuryo gufasha abakozi b'Imana cyaceka ngura ko umuriro uri gufata abakozi b'Imana kuri gubaze gukora ubateranya ngo bamarane aba bitwa ngo bana ngo nutwara tw'Imana ngo nuturabo twinuma ngo twijuru ibyo bintu sinza mwabitoraguye ariko banze ubyumve neza muhire ibiganiro ukora ibaze wowe watangiye production muri 2010 wowe uraza gukora birakuranira aho mwakoranye benshi abasaze abandi bagimageragere abandi barasaze nese nabi akanye ko basaze abandi basigira ngo batoragura amashije abandi bari gucuruza baji wanyu wengura ngurimo gukora byaranze ningera kuwe kabanzira kuri basaze bamwe na bamwe bagiye basara bitewe nuko abakire bagiye bareba barakugira abandi bagiye wawa ubuse tereze ko ibyo ngimbo ndakure kuroba muriro uvuga ngo bagiye basupporting ngo ramari bakomeye akaye nago ari kugira kwabwira ngo kuki musomana shamwe wowe ura ufite studio itagize ijyamo abantu babira kandi Ghostrenzi ni kukubwira ngo studio yange Ghostrenzi ni studio iteye bwo abantu bose bazaye kubwira ko studio yange abasirimi irimi inyama nanakora promotion babwira ngo abana bose mushaka kugira ngo muze ko ndirimi inyama irambaye wowe muze mwisanga kuko ko studio yange ikora neza kandi abanyamakuru bashaka kubapfunyikira wowe reka bajye kubajya kwa Yeremo kwa Yeremo cyika nkubwire wenda ntari bi uyisebye neza ntari ugukoresha uracyakoresha ikibondo wageze muri makubuku wowe sikuri umusazi wowe abandi barimo kuguranuza bari kuguranuza kuri pro turuze bro muri studio wanjye warahinje wowe wavuga ibyo bintu wahagera nani tujye muri kuraho umuriro mushaka unde kuraho umuriro ntari njye ngo ndakure kuraho misire kubera yuko wowe ibintu byose ukora wagira ngo twatangiye bari hisi mubi cyane ugendana nawe ako rabo ni toto ngewe mfite ubusije dongo reba toto sha genda bagusoma gure nyira ngibyo nabonye abandi barimo barakorera nawe najyana toto hari ubona tungana ubura kuvuga ati ubwo ngewe kubera yuko navumbuye ibanga ndi kuzana nkaza muri sauna irahanga abantu bakaza kugura gasauna unatwikira boss wawe ari kuzana amagambo ngo kavukiye studio yange nimbe urese ruza kubinkoresha urugano rwa kabiri zagutumbura zabibona njema bivuze ukuri nacyo ngiye nagwisha Muhire uva nkubwira ibintu. Yego. Fite facts zigaragaza yuko abana bose baturutse mu ntara ari bo nobujakaz. Iwaba ariko. Usibye element waje nawe turutse ari ahantu ngo kukibuye kumazi gusa ariko ni muri ni mu bintu byavuga ngo ni karitse zimwe zibice bimwe. Si burengera zo base buriya. Urakoze cyane. Ehe. Nago wahaza urumva uvunyemera mbanga umubwire nk'ibintu ababwira ngo uzabyemera. Ntuzongere kundekuraho umuriro ariko nanjye ndagusubiza hago nakuraho amabombe nk'igihumbi. Abantu bakumbuye ibiganiro byanjye n'amagambo najya nkoresha mvuga ukuri nunshaka ngenda kuguhereza kuko mwese murabizi neko ninjye muntu wakurusa nkaza babwira ngo dekatire n'umutinganyo ninjye muntu waje nyamirambanga avuga ko dekatire n'umutinganyo nza mvuga yuko abantu bose bagiye amafaranga ari abatinganyi nari nabahunze ngira ntanga amafaranga bujye mu rya promotion nayo bakayi ese jo niragumvise dekatire arimo kuvuga ngo bazanye itegeko ribakatira ushaka kuvuga guteka ariwe kandi abamagana nini mvuga ngo bazanye itegeko ribakatira ari mu Rwanda cyari ari hanze Ese niba ari hanze ariko ni abagamba nyine ko bamera. Ngo iki? Umuntu yifuriza mugenzi wo kujya muri gereza. Uwo ngongeye mu wonyi. Cumi nge nakubiza urufuza kugira ngo uzantange. Ntari bi. Bese uko bakogosha. Indi nyogosha ko ngiye nakuye busatsi byanjye. Mbonye babonye bitakubereye nyine nawe ushaka. Ngera maze kugera kuri Calibre ngiye nango uri ku rwago rwa runzo rwakira. Umva nkubwire. Urwego ngiye ndiho ndi umuntu ushobora kubona agaranga nkabwira abantu ibintu bikabafasha.
biba byiza rero n'ababyeyi babona ibintu akabona ko twahindutse niyo mukora gukora subscribe kuri channel muyikore mwihuse kwera ko ibiganiro ngiye kubahereza biraza kubagira akamaro twikomereze wowe ufite ikibazo gikomeye cyane muhire ugiye kunda kuraho calibre ndakura kwa calibre kwa kufite imyumvire mibi yego abanyamakuru mwese muteye nkamwe ndabashyira ku rwego uretse n'inkuru mwandiko we muhire wowe ufite ibibazo n'inkuru zo kwa mwandiko uzaguta mu ideni kandi nzatana n'urufunzo muri we gero no nzakwicarira nkunike kwa kuri kanyombyanize nuza yanize samusura Girazira afirme nyereza ibigoryo bakuze nanga mujye bigamubira bikinakina bishimashima nabikubita hasi ngo berwane wabanye roketi babare kuye mwebwe barashaka kugira ngo bate mu mvuto bazase ndazi kwifuriza kobera ko hari ahantu yugeze muri uburoko man ntago bakufiza kubona guko mu gitamaduni hari amana kiraryana shume twigaruke kuri noput ibintu byanze nja kubigara ko urahashize wowe barataye agaciro imbere abantu ntago ashaka kubona genda up coming yemari rero bishaka kunsenge genda up coming nukora ntari reba urusura rwa upcoming year rwose urabona ngengana na platinise nanduta platinise si new generation nange di new generation mitavugana platini ibyo nushaka kujya mu ndatera ngaha mite ngubwira ngo platini umunsi naze kure kuro muriro biraba ari ikibazo kwera ko mfite ubwino namaze kumenya byuko umwe mu bakozi wakoresheje bakudodera imyenda wakoresheje mu ndirimbo y'isabureti y'ibisarubeti urumva utigeze umwishyura kandi ari umudozi ufite umuryango n'abana kwe kugaburira ibyo se birakureba wowe iwawe ibyo ubirya kwishyuriza abantu hano kandi biryo yagiye kumurega se wowe kwishyuriza abantu hano ngewe cyo ngubwira cyo ni kimwe kavukire ngewe mvuga ibintu abantu bashaka uzabinjajwa nushaka kunyitinjajwa ibyo mvuga ngiye kavukire bisaba umuntu nkaye winjajwa we urumu maniga whatever umuntu utari kuhunda imana ubona nsa nawe whatever iwacu ni muri karabaye ugibuke neza haniyo habinjajwa uzazi twera ukuntu tujajwa niba ari kubikeka nakubeshya siki akama mwariye miti ushaka mukaza muvuga cyane kamaze kubwira ubwiro bwa nopuja Uyu nguye abantu bose baturuka za Rusizi niba gera kaza rakashyira muri studio yiwe. Abantu bose bita amazina, ubita amazina kubera ko ushobora gusanga wenda batashobora kwita amazina asobanutse. Nabashaka kwitwa abantu z'abanshimi imana se. Cya kidumu cya se Jean d'Amour. Kidumu se kari umuhanzi w'ikirangira ufite amateka. Icara wige. Aruta sohwa. Icara wige ko skate one inshuti yawe agomba kwereka ubwino gushobora gukora amazina meza. Wowe nkawe, mpita nkuba nka wowe, ibintu bya byose yamaze gushyira mu rungu. Sinzi wera kumva ijambo rikuvuyemo. Ibyo ni kuvuga hanga wowe uri umusaza ugomba kubirwanya ko ntago uri kuri revo yawe. Rebo urusuru ufite ukuntu umeze. Ese ngengana na papa wawe. Wowe ntago angana na papa shume. Zengeye arambye wowe si kuri umusazi wowe. Heze kuvuga ngo ngende umusaza. Ngana umusaza nyine. Ngengana na sosi. Uri umusaza. Uzi mpamvuga ko uri umusaza. Niba mvuga ko ufite imyaka 25 ukaba ufite imyaka 60. Inde? Wowe. Imyaka 60 ari kurayizi. Wowe ushobora gusaba ufite nka 26 urumva ukaba ufite wenda nka 40. Imyaka ya muhire. Habona urimo kwibeshyera imyaka. Nese ntago basi imyaka ufite imyaka 100. Niba icyo gisura cyawe. Watubwira ufite imyaka ingahe? Bivuga imbere kamera. Nkwere kiranga muntu yange se? Nari bizana. Idekarana imbere y'abanyarwanda amenye ko ibyo mvuga ari kubeshya. Gise ubundi buranyaka ibyangombwa ubundi wowe urinde. Tangira uvuga ubwo bwambo nyiri rwongo rwongo na rwongo. Kije biregambo wabize birarura. Uzuko njya bajya bavuga ngo uri igisazi nka bihakana. Nta kibazo nushaka kunyita igisazi cyo ngubwira cyo kimwe urubyiruko rukeneye kumva ibi ngibi. Eh. Niba uzi neza ko nopuja ukeneye kugira ngo urumva wanda amazina nagushimire neza kubera ko ibyo wakoze byagize agaciro mu gihugu. Yafashije urubyiruko sinitaye kuntu wagiye kubona amaca iyo chance yo kugira ngo iyo televiziyo iyo tracy uzigereho uri boss mukuru ni ibintu byiza kubera ko abiroze igihe kirekire none se kavukire twe turahanga nutangiye gufata umwana wese batandura vura kugira ngo injira agere aho hantu bizagenda bitere tubota afite umwana udafite amafaranga zaca he bivuga ngo umuziki wo mu Rwanda uzahozuze mu kwaho kwawe muzajya nyine kuryo niyo mpamvu umuntu nka element yamaze kwibona arigendera ikintu kibaje ni kimwe rero ibyo yakoze byose n'ibyo yakoreye muri studio ngabijyanye urashaka kugira ngo ubyisinkikire urwanda ko mwese mwara rubonye mwabanyarwanda ntago rubonye ntago nabonye sikuri umusazi ubu nana ari gusomera nga jya kuri twitter ehe komeza komeza sha komeza nyenda kumva muhire komeza kwizenguruka gutyo ngiye birambabaza cyane bigaragara ko tutari kuri mu kiganiro kandi turi kandi abantu baguha amafaranga ngiye mari kubwira ariko nudashaka kwitwara neza n'abakire ntago bazaguha akazi wowe ikibazo cyawe ni kimwe iyo nshatse kuvuga ibintu by'ukuri utangira kuvuga ibintu by'ukuri uze ni ibihe man usugwandiko urwandiko n'ese urwandiko rufite uravuze ngo ugiye kurusoma ubwo nyine rusome no njya kuri twitter urebe aha ngaha nta twitter mfite na internet mfite ngewe cyiri byo no bamize biraruka Ese uravuga kuri rufite. Rebanze gusohora neza yuko urwandiko rwa Forogako mbere yuko ujya kuvuga ngo ugiye kujya kumuregesha mu rukiko urumva ngo ugiye gutanga ikirego wakabaye wishima ariko element ari umuntu wareze wenda nkuko ubivuga agatera imbere. Cyacitse na mucitse bamaze n'abamaze. Cyacika kugira impamvu ya mucitse nyine mpamvu yako. Urebe urwa rwipanga kazi urwa rugomba niwe norora rwose. Cyiri byo bintu bamize biraru. Wowe ufite ikibazo gikomeye cyane.
ndashaje ngufite imyaka 60 ufite imyaka myinshi nyine rero byarangu ufite ikintu bingana byarangu se ubwanwa se ni ubwambe wabonye n'ese ushaka ko nogosha hoya niwe wagira ubwanwa kuri nako tungana ariko ikimbwiye isura ishaje izaye n'ubwanwa bwinshi urasaza 10 yange banzerewe neza njya kanga kwa kita ah ikuremo nayikura ikuremo nayikura cyara hampura Oya makurumwe musha uya munsa ze bumbira amagambo. Yaka tuvuga kuvuga umusatsi wanje nta kintu nakumarira. Tuvuga kuri aba bana kubgiye ko n'urwe guriho we na gurugo rwa punditi urumva akanye wandikaga ibinyamakuru akabasigaye agimera kamera akabakoresha na views. Nese ubwo nimba narurwe gubo nanye nagara urwe rwanje nese kushaka kugeranya abantu bundi batagerana. Nikubera kuri mu bantu bakoze igiye kirekire kandi bagakora cyera. Wese gye we yarari he uzaho yarari. Punditi aremandika ibinyamakuru. Hehe. Urabizi neza yero punditi arandika. Yandikaga he? Inyarwanda nago azandikiye ya NC kunyarwanda ryari bivuge neza uyu muntu umunigo umuntu yabaga he hakubundura umufana wowe rero muhire kwaza sinitaho yanditse sibyo fa kwandikaga inkuru ari umunyamakuru iyo credit ari ifite kwandikaga inkuru ibyo rero nagiye kirenze nagiye hari cyangwa mikubwire nushaka kubihakane igihe giye cyose abana abana bose baje baze ejo bundi urumva bakora icyo bititangaza makuru umaze imyaka myinshi wowe uri kwiba indirimbo z'abahanzi akakanya uko warabuzana wicara Nakure kuri misire nitangiye nitama. Nushaka kujya komene amashyi abantu bose uba ngo nabakire bawe. Kunchomeka wono puja nganyange ibyo nacyo byakumarira. No puja njye ndavuga makosa yiwe niba ari yimva. Yikosore ko avukire nje cyo nkora. Ndi umu producer mugenzi wawe. No puja se numu producer. Numu boss ariko yavuze ase siko muri abasasa. Biragukora. Yavuze ngo iyo maze igihe kinini ukora n'aba producer. Igihe kiragira ko umu producer. Kora ko studio yavuga gariya ni TFP. TFP yongere kuvugamo nge nabaga ndi kumwe nayo muri studio twaga turi kurira abandi bacuru ni se wacuruzaga inore oya nge bona sikyaga ibyuma mu ryogo ariko umva se ngubwire wiseka ariko kuba na sikyaga ibyuma mu ryogo byatumye nge mari kuri studio umusi cyazi yavuye mu mupo kirya bintu wabise cyo urwa ureka nkwereke nge topic nge kuzaka kanya bahita cira biraru nge gushyiramo wowe nuko nari gusanga ibintu wamenye byukuri uragenda ukabibika kugira ngo bizagera ubirwanyisha abantu Uyu nguye yivugiye ngo TFP ni wabyumvise neza iri mu bantu bazanye iterambere mu z'inyarwanda cyakiganwa kibonye neza ubundi wowe wacyanarije akuzi ukore wo muntu ushaka kunde ko umuntu n'amuntu rande ku wowe uzimpa mwubwira ibi ngibi nuko ariko icyo mvuga ngiyewe byakugonze tayari amaze no kuziba kandi ngiye nzakurekuraho umuriro nushaka undake wo muriro nari reka nkubwire neza wazara barabana we muturi mutwe ngo aho ngabo nta rwego rwanje bari nakubwiye ngo mu Rwanda hangaha Ugiye kwandika neza. Kavukire magaze neza. Nzakugura na competition uzasangira we na Temarikwe. Umva nyine urwe gushaka kunkiraho. Cira ibyo bintu bameze birarura. Cira birarura bro. Kikomereze. Cira birarura. Eh. Icyo nakubwira cyo ni kimwe. Ni ukubera yuko uyu nguyu no budusha kuneranya nawe ibintu ngiye kuvuga ni ibintu byagakwiye ko supporting society. Niba waravuze ngo watanze koko impuwe ufasha uyu muntu ngatera imbere. Ni gute wumva ko wajya kumerega amaze gutera imbere. Ngatwaye ngicyari cyawe waragikoze se uragikereye wenda mufite nka kontara mwabyanditse mbaga ngo ibintu birahari yarakimwise yarakimwise ese wari uhari none mutegwa nubwira ubwaka kandi turamenya neza iyi ngera bitaforoga ko nta element wayikoze kuko element yari yibye umuntu tangu Michael Makembe wone uwahise uyu ngo ni umwana wasamuke muri ati Rwanda manze gusobanura ubwo ibintu mu mutazi ibintu uzana amagambo gusa ah Nkwibutsa yuko ngewe zimwe mu ndimo nakoze nanditse dukora abana bakora muri Art Rwanda ubuhanzi ubanze umenye neza ko ngewe ni muri abo ngabo wenda se cyangwa ngo gamzi nabo ora bakorera se ndega nago ni kuri revo yawe yande nago ni kuri revo yawe nabo producer ungeranya bose ndi mukuru wabo muri production wese urindi wenda ndakana mu isura ndakana zikuru vuga amagambo wowe akugira ngo nkunire kuri abantu miriro man abantu bari motion ngiye nanye mvuga ibintu byawe Aya mazina kubwiye kuri radio yawe. Ariko ujye uca bugufi. Naye ikibazo cyane nuko udashaka guca bugufi ngo wicare nayo wiye. Ibyo ngirwa ngo njye nkunde nicare cyasabanye namishe nuko natege kugira ngo njye hanze. Njye ni mistake se. Kandi bizaba. Njye ndi bushari se. Bizagukora. Njye ndi bushari cyandi betray. Imano zanyu mushobora kusanga wenda mwarakoze amarushanwa mu gukora tournament mu gihugu zikamenyekana kugira musoke mujye hanze. Musokere igihugu na mujye hanze byo kugigaragaza. Wana mushobora kuba barakoze nka turamize gasanga wenda ukuntu simbuka unanuna maneza. Wenda ukuntu ukora utuntu twawe uzi no kurapa neza Hey. Ibyo ngibyo nikubwira muhire njye urukundakaza cyane. Nituma nanjye kureko n'aba misere kubona bidakwiye ko bivugaho ujye unceceka njye maze nkwihorera. Njye nkeneye kuba buzima bwanjye ntuje mana.
ufite ikibazo gikomeye mu mutwe wawe. Kiri ibyo bintu wabize birarura. Ushobora kugira ngo bigumane bikakunigaho kagira. Nyamara nzakurekuraho umuriro wowe. Wabacira niko nakubwiye. Nzakurekuraho umuriro wowe. Bantu twikomereza muri Cirabiraro ubwi content na Nike byarangiye. Mitarongera nizamukira. Abana bose batutse Rusizi niho banafata akamanipira bicobotse byorohere cyane kwerako iyo umuntu aje kwakasa hiti buriya ngo nakora hiti. Ninjye muntu uhagurusanga muhire nkubwira ukuntu elementi yatanze amafaranga ibihumbi 700 kugira ngo akore ndimo Bruce Melody. Ehe. Urumva? Aya mweza wari uhari. Aya mafaranga bajya nese amagambo ku muhanda aravugwa kandi ibikorwa biragaragara. Yego ye. Elementi niyo umuproducer uzamuze mu Rwanda adafite izina na rimwe kwerako aratutse mu ntara. Arazare bakavukira abantu rwego ndo nuko kugira ngo ngiye nkore production nziza ariko idafite ubwo busho cyacika ngo ubwire ariko dushaka kuja mu jambo producer Robinson gose byakwanga ona ikarize ni manga wose ko bitwa ani muri karabaye man buse ni biki eh wewe ko bitwa mob byo ni biki Mike mob usumva rizana ryanjye ahubwo bana rikandagiraho avukire ako n'uje uvuga ngo ngiye ndakavukire basi nse byiri kuvuga n'izina ry'iwacu kunje no muri karabaye Mike mob nago mbitinye nago mbitinya ndashaka kujya kugwira yuko kutitwa elementi yaratutse mu ntara hariya jinanga byasabye kugira ngo ceceka gusobanura n'abantu basobanura ariko byasabye kugira ngo wowe uze utanga amafaranga mu gihe producer ari na mu Rwanda ngaha ba medbit ba bakoze amahiti bayavunikiye bisaba kugira ngo utange ibicere kugira ngo bugere kumaze na hejuru ngaha yabaye musa bitwe kwatanze amafaranga kandi twe natwe dufite twa turi down ntituratanga giti ibaze ko giti yageze mu production aho muhanzu mugura 10 ngo ntago ndimo kavukire pe unyihangana nje sinzi gucaba wese bakuguraho icyo ufite iki ubushozi nje mfite urabuzi neza nje muno gukina indirimbo utangira kugira imejo bundi ndi kumwe na Dioranga ntago waseye amagambo gaceceka terembo se bacangaga irimo amatuteri nibiki nibiki bitabida amatuteri to cyane unanye tukinanga kuba yitwa abantu atanya byo haro byumvisha uratwumvisha iki se ibyo tuzanabikuramo kwanza nushaka kuzabikuramo cyo ngubwe cyo nikimwe ganya amagambo yawe ngiye cyo ndajanga ntago nari ku presenting indirimbo z'abanze nakoze ndashaka kujya numvisha abantu neza urumva ko ngiye kavukire ibintu mvuga bi supporting urubyiruko na internet ufite ibyo byo ndabyemeye kwera ko ndakira ngiye nago nzi kwishyira kuri rwego ntariho ndashaka kugira ngo abantu muri kumva amagambo no buje yavuze muyumve neza uko rero element yaba yaragiye yagiye yabitekereje ushobora wenda kutabifata avuga ni wenda yagombye kubanza kubera na situation wenda yagiye ndimo like yo gupfusha muri umuntu wanje agenda ntanarimo tubanze twumva ahantu element yagiye ari muri situation itari nziza ahangaha haramaze kuba icyo bita ngo nyine umuntu umwe yaramaze kwitaba imana muri country urabizi neza ko byabaye uyu ngu kinyoni yaramaze kwitaba imana rest in peace yego rest in peace kuri kinyoni nibwo yagiye ariko reka tubatumeye ikintu kimwe kuba element yafata cyemeza akagenda n'ufurwa umuvandimwe wawe hakurikiye haya magambo tubiza urumunyamakuru wari waho ngaho yanditse ibaruwa avuga ngo iki element yabaye kwaribonye ngo nakibazo wowe ndashaka kumenya wowe ubwawe amagambo avuzwe ku manda ntago yazi ngo element yaroze umuvandimwe we indese amagambo yaravuzwe ku muhanda ngo kinyone umuntu amoroze na element byaravuzwe kandi element avuga yuko ari umuntu kinyoni niwe muntu ufashe urumva element amuzana grand frère we warabize ibyo bintu se ntabyo narinze yamukuye mu shuri aho yigaga amubwiye ati fite diru nge nakuzana gahora n'umuntu gutya bigakunda element agira cyose ibyo birakunda ariko kakanya no puje nyuma yo kuvuga ibyo ngibyo byose ko yamusupportinze byarangiye avuze ngo ibintu byose byafurwa ko arabyisubije ibintu bivuze bitere interview kuba yagize mwiza imbere y'inyama imbere y'abanyarwanda twese ntago turi abantu beza wenda ugize izo ntege nkeza kugira ngo uvuge aya magambo wenda bigucitse kuko aba ntabwo bajya kwivuga byabacitse sindi kugusebya ngo mbangafata ku mavuta ako se ibaze nawe umuntu ngafata ku mavuta watangiye ari umusekirite agakora umusekirite paka abonye icyo bita ngo pap icyo akamukunda urumva akaba journalist wenda mu gihugu ahangaha bakabona babizi uregera ngo umusubize ahantu hose yavuye ugiye kumurega asa nagujyana umutima yese niba mwandagaza kandi na muntu wandagaza umukire bigende bi ntago yigeze yandagaza afata ku mavuta yarabihakanye kubera ko ikintu yavuze bigusore neza niyo kesa ntiyo yaturutse mbanze guhubwira utazi neza no buje uyu nguyu umunyamakuru yakoresha kuya RC Rusizi urumva ubwe yarahamagaye kuri radio arifungirana yagiye muri radio arifungirana urumva amaze gufunga avuga ikintu amaze amezi 12 atishyurwa kandi akora abantu bose ariko babwira ati nimujya mutubora turi bo turagenda gutya umenye neza yuko twebwe byatunaniye
Yego. Ubusa tubuze ijyo ngiyo mvuga ubu ngo Tino yagiye gutumbuka kuri radio hari yabigenze bite? Ihe radio? Tino, Tino MC Tino nagara mu nabanje kujyayo. Eh, hari akoreye rekiritoma hari. Eh, ntago byo kujya bintu. Amaze kugera hari nagwa mu turumbi, uyitumbuye akagaruka. Inzara igiye kumutsinda mu nzu gaba yabaga. Ibyo ngiye bigaragaza yuko abantu ushobora kuba utari mu butanga chance ariko n'amafaranga ufite. Nihangane misinda ikuriko. Ese ra radio niwe wayubatse sha? Breaking news manje gusobanura n'ibindi rutaramenya. Urumva? Nukubera ko aka kanya. Bamwe mu bantu tuko na basitari bose uzi n'abakene. Abo ni bande? Kundaza kubwira abanga ba DBN n'abandi bose. Umuntu uri gusinya sha kontara na za Kamoni sha na za Infinix sha. Cece kamanza nkubwira makuru amazi kumenya ndaza kubita bu breaking news nigendera. Kanda gatamo nigendera. Ibyano puja tubishyize ku ruhande ho gato ndarabanze tujaga twigendera. Aka kanya kampani yambitse umurita de Ben mu bukwe bwiwe amezi atatu yose ubukwe burashize burangiye ntago arayishyura. Kampani yagize ute? Yamwambitse imyenda. Iriya myenda n'ikigofero yamwe byose uri kurabona gasa neza kiragi. Na nisa ntago arabishyura. Kavukira hangange n'ibyo mba nabimenye. Uyahagazeho? Ayo makuru njye ari kuvuga ahangaha nuko ngiye ibyo ngigena amaze kwikura ku mihanda hakandi wowe nk'umunyamakuru ukaba utabibwira abantu ngo bamenye kubera ko mukunda wenda gutamo muzi kurya mwigize amashanyarazi ahantu hose kandi ibi bintu bizagukoraho nushake unyange kavukire ngaruka kuri nopuji uyu nguyu niba udashaka nagiye kuvuga irya platini utataye kwipanga akazi ibaze yuko ahangaje ndi kubwira cyo kimwe urumva mu bakire bajya kwitanga amafaranga yo gufasha abantu nopuji utajya umubonamo None se wamubonyamo? Nese gufasha kari uko ari ubushake bw'umuntu. Kirya nomeze birarura kubera yuko ibintu bagutamitse byatumye uceceka. Wagakuvuga inkuranya cyari. Ufasha umuntu. Ngiye kugira ngo ubwiye yuko iyi ni fatu wahi. Uburenganzira bwe. Kuki uhatire mu gufasha umuntu? Ntago namuhatiye niyo mpamvu nigeze nyine kumureka. Ushaka ko ajya mu ngamu. Wenda zanjye mu mfungo rero ko ngiye na mana n'imisi. Wese wewe kutagiyemo. Inde? Ni utanga bitanu niba ari kugenda. Ntago kize nge mfite iki? Kuba tuborogeje. Umuntu avuye rusiza aranga adufatana kigaranga rugero tugenze gurashonje twarica nyere turabye nuko umuntu hano bakavuga ko yuko nta muntu uzahanura bwo tangira ubwije bwije gi pastor bya ngo by'Imana ngo abantu batu ngo banuri myuka ngo afite ngo umuntu ngo abonye ngo afite icyuma ngo ahagaze ngo arimo yameze ngo afite inyende ngo ibyo ngo nyanyanyanye ngo ntazi ayo magambo yanyu nta kintu yafasha societe guhanurira abantu niba we Imana yagwaye mu kigunye guhanura abantu nabikubwiye ko ahantu kire kujya gusengera abanga kuri YouTube ntabarimo eh nge si ubwa mbere biko ibyo bintu iki kigano nagikoze mugende mu kirere kiri kwicano yanyu abaga ntago abapazima ntago rusaza muri karitsi ari kwihigira ibiceri ibaze ko nagowe mwanya bitewe nuko wavuze ibintu by'Imana jyugira na discipline rya kuvuga Imana amagambo yawe ngo urahanura uhanura ibikize ubwo ngo ubwo rero ngo coach Gaheri cyase ngo n'uyu ngo nopuja ngo bahanuriranye ngo bagiye guhita bitamo ngo bahanuriranye ngo hari umuntu amuhanuriye ngo sidiyo ngo igiye kubitera imbere ngo sidiyo ntago ubuhanuzi bukora amafaranga ashumi yanjye turimo turavuga ahangaha ibintu bifite fact niba umukire nkawe uvuga ko supporting Imana ndabyemera ayo mazina warayabise koko ndaza kubigarukaho ibintu tubitindeho kubera yuko wowe umumasiteri wavuzemo hari abo nigeze nemera ko abantu bise amazina hari n'abo nemera ko utigeze ufasha abo ni nk'abandi cece kangana ntabwo ndane kumwandika wanjye ushobora kunsubiza inyuma ariko we yivugiye ngo elemente ajya kugenda urumva yagiye no mu bihe bibi urumva kandi agenda yabitekerejeho none se reka twibaze niba wenda hari harimo umwuka mubi abantu batigeze bamenya akavuga turimo gushobora kuzankoraho kubera ko muri production hazamo ikintu cy'amarozi buriya si ubwamenya ivuze hari n'abirahira akavuga ati ngenda narakurogesheje shumi yego urumva unyihanganire kavukire ngenda narakubwiye ngo iyo mvuze ijambo murimenya hashize nk'igihe kandi iryo jambo rigasanga ryarakoze mu bantu wabyimbye bivuga wapi kandi ngushyiremo interview ubyumve neza mujye mana mujye mujya kuvuga ibintu nk'abanyamakuru umva mwamaze gutoza amakuru muyazi neza ubundi ubwo ngo byatewe n'iki kuko njye mba numva ukuntu wayipanze akazi narindi burayi mu bintu narindi muri situation mbi pe nkeneye mw'abantu nkeneye mu inshuti zimbwire ati komera you see ariko niba yarahisemo kugenda kuriya ni uburenganzira bwiwe uwo niwo mutima wiwe wenda njye wari njyewe ntabwo uwo niwo mutima wiwe wenda we ntiyabikora yego yagiye yabitekerejeho iyo ni ryambe numvishe nyine twari abamenye nyine abapolisi nyine umva nkubwire se nyine sirara umva nkubwire yagiye yabitekereje uri kwibaza impamvu yabahabwa amafaranga meza urumva anishyurwa neza agatekereza kuba yagenda none ashyira akandi kantu ko kubitsa ngo uwo niwo mutima we iyo ni inabi bro kuri njye niko mbibona unyihanganire
niba mbona ntarya neza cyo gucunga nyine urumva inzugi zose warafunze urumva uvuga ati ntuzacanga ntuzacanga uvuga nagiye mu bibazo none natangiye gufungura zamfunguza ashaka gucamo nawe tugasohoka nanye nkaita nco nigende ibaze ko ari inzira zose zari zifunze cyangwa zifungu zari zimaze imitsi zifunze umuntu akimara kugira ibyo byago ugasanga agiye kuvonga agende simbi kwifurije ko nanyarago nabyifuza kinyoni yari inshuti yanjye no puje kinyoni yari inshuti yanjye twasangiye imirimo inshuro nyinshi pe ndabivugiye ngi nk'umuntu igabuye ariko mani uyu muniga kuko ndamukanza n'imiriro yindi yagiye ba ku ruhande kuko ngiye ubwanje nize muri studio country record ndi kumwe no muta serivizo amafaranga twatanze rimwe twamuhaye indirimbo twakoze nabwo igiye soka kandi iyo ndimbira cyahari mu mako yanyu ubusa ni tuza muzatubwira ngo iki ngeremetira ugihari iki kibazo ni kiba cy'ubwumvikane bwanyu ceceka nkubwira sha amafaranga ntagaruka agenda nta marisi dufite se muri country record yiba kwa ndirimbo rwanda resi niba utanabizi maze gusobanura neza kwacecetse magambo ashize ivuga iyo rwera wamaze kumva ko ari ukuri mukanya ariko ndaza kuguhanukira nushaka umanukire reka maze ngukatire wowe nkubwire yuko wowe n'abanyamakuru bagenzi bawe mufite ikibazo cyo kugira ngo mumire ibintu none mu gihe cyo kubiruka muzatinye aka kanya ndikubwira ko abanyamakuru benshi bagiye ku ruhande rwa coach gare kubera ko bamaze kubona ko nupuja nta kintu marazingukaho nyese uko wavuze ko ntanga umva nkubwire coach gare ntabwo mukunda nawe ibyo dusomye twa nzaba tuvuga iminsi izaza wigeze ubona mbivugaho ninjye muntu uhagurutse mvuga ukuru dekatari umutinganyi ninjye muntu uhagurutse mvuga ukuru muri medi nyarwanda harimo ubutinganyi ubyumve neza ubusobanukirwe kubera yuko bamwe mu bantu babizi ibi bintu mba nawe ndavuga wowe baracecetse barambwira ati birahari nzagushyira amajwi atayikunemo arambwira ngo ibintu birahari koko semuhungu ntabwo yakoze sipesi ari kumwe n'abantu zarimo aravuga ngo urumva byamaze kuba kasamutwe mu gihugu umutinganyi n'ishumi ya murahura byaba ngombwa agahita gucurikira ku muhanda akaguswera who cares ndi byitayeho u rwanda rw'ejo ari hehe niba arimo aravuga ko umwana w'umuhungu agiye kuzasoma mugenzi we ngo nagumuha akabizi bisanzwe ngo nta bintu birenze birimo ngo no kumucimba azajya amusukura nyine wumva ko nta kibazo kirimo utangiye kuzanira ibyo bintu zawe njye navuze ko nazongera gutukana niwumva ngo utuze imana sha wala ntabwo nari ku mana njye nubaha imana ndikubwira yuko kuba wavana umuntu rusizi umwizeza ubusitari agiye nanga akabubona niyo umubwiye ngo kontororwa arabyemera ni mpamvu uzabona hari producer bavuye hari bakaza bakicara muri studio bakaba imandwa zibe kugira ngo ajye bakora ibyo bashaka ese reka twibaze niba umuntu yavuye muri studio bagahita abona imodoka sibyo bigaragara remeta akiva muri studio yabonye imodoka aba producer bamaze imyaka igihumbi bamwe studio yawe hari n'umutwara n'igare hari n'umutwara n'igare niba atariyo vizio yabo se cyangwa niba atayikeneye nta muntu wanga kugenda yicesha umi yanjye ngewe ubwanjye nabwo ari muri country record imodoka yabatwaraga y'umweru nabwo ari ndayireba bayijyagamo ni nk'icumi ese niba afite ariyo imodoka wagura izindi cyangwa se atwaye imodoka ceceka mubwire ushaka kugira ngo uhindure ibyo bintu ntabwo imbaraga z'amafaranga zihangana muri ba rwego hari hajemo n'imbaraga zikomeye cyane ni wo mutima we yaryumviye ari kivuga iryo jambo ngo ni wo mutima we ubwo yamaze kubona ko nyine umutima w'urwego yarabonye nyine ibyo yamize byanze kumururira yaravuze ntabwo nabicira yego mwike y'amadini n'ubuja ni muzabo nzamudurikamo kanza arimo wenda nabanza nkavuga ibya christopher ko yaramuhaye izina ceceka mbibwire ariko we niba ariko yahisemo nta n'ikibazo ntabwo twese dushobora kuba bamwe ariko pe nta kibazo nifuriza ibyiza every day ni element kuko njyewe mbaye against element naba ndi stupid why kuko he is my boy ni umwana nareze from a to z uwo bahura wese akamubwira ati nupuja nta gaciro afite ariko we element we abazi ngo nanitwa element by the way kubera nupuja si na element gusa this new generation starting from baukama ninjye wabise baukama bapakeje ninjye wabise pakeje ba chris izi bariya abana bose ahangaha ndatangira ikibazo gikomeye cyane uyu muntu uri kuvuga ngo kirisizi njye muzi mu marushanwa kuva na mbere hose kubera ko studio yakoragamo n'ingi bitaga tudigenge yo muri kamenge i nyamirambo kuko uyu nguyu kirisizi aturuka i kamenge hari akora idamani ni ruguru ya guta ubona kamenge akora idamani ni ku muhanda kirisizi ruguru ni haruguru ku ishyamba rero ukuntu urumva kirisizi studio yakoragamo indirimbo ni muri tudigenge kwa paka i nyamirambo iyo studio kandi nanjye nayikoragamo bivuga ngo uramuzi neza akora n'uwo bita ngo uyu bita ngo hosimani ejo nabikubwiragaho urumva
mugira muri kiganiro ragikoze ndavuga ikintu Christine yagiye korera azira ryiwe bimuvunye aka kanya wena ndo bavuga bya 10 kujara ryiwe bamuhaye nero ndavuga nyine akandi rurayo ngusobanura neza yuko irizi urivuga ngo no bari mwise cyangwa se no mahiri zina afite nago byumvikana ibibiri I generation yaba bantu bemora zakanya ntago urago yizamuye iyi ni COVID-19 yabiteye imbaraga za nyamakuru barakoze bafunga babonye ko bashobora gupfira mu nzira barimo baragwanana n'izo mbaraga bajya kwihisha abana baraza barahita nyine wari umugisha w'Imana kujya bikunda bibi wowe wihanga uravuga ngo okama mwisi zina ngo nokama sinarimare wena ndabyeme uramwisi iyo zina nose na krisisi nzi neza kuva ku munsi wambaye mwitaga krisisi Christopher se yamufashije gute Iki nanye nari kwibaza n'ikimwe kuba ko Christopher kuva yava muri Kina Music yaraba hitmeka mu gihe cy'u Rwanda. Ari guhangana na active ku mwanya w'ubustar. Zagumaguma ziza bose babonaga ari makuru mu PGSS. Ari kwa ubura ngo Bruce Melody ngo ubura ngo umwanya witwaye ngo Christopher buriya. Yarawo umutwaye nyiri kuba ko Christopher na active no bantu bari bari heje mu mihanganya mirambo. Niba mbi yakari cyo giyenge ni gakano ka Kigali. Urumva? Na muntu utabizi ibyo bintu. PGSS zagumaguma zijya zirazijya kubaza PGSS. Nubwo nemera nazo tournament zazikuru zagendaga abanze bahitagamo gusa umuntu Bruce Meze yaraturumbutse nago ari mu Rwanda anga yarahari se even yagiye ameze nk'agatambyi birangirangana na yitwa cyakoze amafaranga nakintu adakora niko tutavuga ko wabise mazina kwera ko wagiye no hanze kujya kubarisha ibikombe byo kugira ngo baze kubahereza kuko ni ikintu bavuze bira bihembo ngo bahawe barabibajishije yego nako ngiye mvuga ibindi kwera ko ngiye wenda sindi kujya mu bantu batanga ibihembo bro Aki kigaragara yuko kavukire ngiye byo mara kuvuga bi supporting urubyiruko ka abantu kuvuga ngo na manager bafite icyo gikomeye cyane Christopher uyu nguye ni umuzi neza uyu mwana wo kubishinga hano ka Busunzu urumva ni mukuru wanje genda byemera sibyo umwana wo kubishinga Christopher nese wase kubishinga hano cyano hano mu Kamenge Christopher hano gutya hano ka Busunzu gutya rano hano kumunara eh kumunara habona nese nta no se koseni bashyira ibishingo nagwaza ndahabona eh kubishingwa nese ruguru si wabo yego nago njye mvuze ibintu bibi byo mvuze niho nuko ndi kuranga nyine rukeshe ushobora gusanga wenda utinya ibyo bintu kubivuga ariko home ni hari ahantu uyakare nawe uri kavukire nyamirambo biragura cyaje kugira ngo Christopher azemere ibi bintu azemere uko uvuga ngo wamwisi izina kandi yarasanzwe ufite izina koza biti mu gihugu Rwanda angaturuza wenda ushobora kuba byarabaye mbere ko ntabizi nese kuva yajya muri Kina Music biraha bintu kuko abizi no abantu bagiye kumusinyishamo nakubwe nange kurekora n'umuriro wa Kina Music burabyibuka neza wamfura we ukuntu nge mfite ubwino ukuntu Kina Music yagiye kubakika bikagera kuri Arevo nkubwira ukuntu nkakubwira Knowless byagenze iki n'iki bura nuko nge nashatse kugira ngo mpeze Christopher ajya muri Kina Music ntago ari umustar cyangwa ari umustar nsubize yari umustar icara wigererwa ngo nawe ndagushyize mu rwego rw'abantu ubwo kigiye no Poja yarari he no Poja kigiye wibaza hano yarari Yere mashaka mura kugira ngo ibake studio yiwe. Nikaye mvuga ari muri murabeho ndagiye. Yo ndimo ni yakera man. Ako man reka nkwire tuzavuga no kera kigano cya Tijara Kabendera akoze nawe. Tuzakigaruke. Kuko amakuru amazi kumenya nuko inkuru z'abantu bagenda bavuga zo zarabayeho. Ubwo ngo ntaye makarero gatonya. Mumbabarire. Twikomereza wamfura. Entertainment kuwa kizorera jambo kavuga ngo niwe mutima we Nawe nago nakwirengagize ko warenze ukavuga ngo abantu bavuga bari bumeze nk'abari gukebura ngushobora gusanga ari ubugome yabivuze ibintu no pujana byo ndacyabyibuka intebe ndacyafite hanga ase nago watera copyright ko ndikwishyiramo cyane ibyo ushyiraho amasegonda make rekodi bacu no ba Keniso baza bambwira Grand Free mudufashe ba Christopher ninge wazanye bwe Christopher ati bro va muri ibyo bintu wenda wari muri situation Christopher yari arawe nibaza ndamubwira nti bro you can make it again tibyo ariko wenda ibi ngibi bitabingara kuri wa mwari ko nakubwiraga ngo you can make it again bivuga ngo urabikoze ariko wakongera ukabikora yego ibi biravuga ngo muhire zambaga nakubwiza abantu bakoze ibiririmbo ugasanga byateye garanti byarangiye pose byaragiye kuko Christopher n'amoteye muri icyo gitebo nawe yari arimo urumva kuko Christopher indimi yakoze zari zaka zakara hanyuze zari zaragiye zaragiye kandi ibyo ntabwo byabuze ko abantu bamukunda we yarongera baterura barabagarura bashyira muri game bivuga ngo ba bana baragiye kuzamuka bari bagiye kuburaho baca arongera zi wa muntu w'uruhari arongera amatereza ese reka nibaze ko mbona mvuga ibi bintu koko warafashije cyangwa warafunze wowe nk'uko ubyumva yarazamuka yarafunze kuceceka
afunga gute se kandi uri yazamuye yafunza mayira ndi kuvuga hanga kubera yuko n'udatekereza neza cyo cyo wasanga nako utamitsa ubwo ngubwo urungo rwamaze gushyiramo ibintu kiri ibyo bintu hakiri karashaberaro indese kandi no puja se kandi nakina tanga no puja ubwo se ushaka kumbwira ko yagiye muri vasaze kora ko umuziranye cyase baziranye gusa ubu no puja yari ngikinyamakuru abone cyo kuri YouTube yagiye gukora interviews konzi ko mukora avuga ngo mutanga amafaranga abanyamakuru se sinyari haye ko ari interview zihe kije kinyamakuru sanze kubwire kiye yicaye hehe bora mona kwa Irene hehe kwa Irene ushaka kubwira ibinyamakuru yagiye gukora hose kwa Irene nise kwa Irene niho ngombwa hambwire rero niho kamarase ah kai nawe hari gena nzankugarukaho kandi ngiye umbwira se umbwira kigishaka iki kiganiro gishaka kigishaka no puja cyashaka kuzoza ibyo byakira atari isobanukirwa kwanze mvuye no kuri umwandiko no puja ndigende atari isobanukirwa ibyo gishaka kuzera ibyo byakira mwana umugore mugiye ushaka kuzana amagambo mane mundengeza nkaho ngende iki rengi iki kwisimba kimazeho iki urakoze cyane iyi simba iri kuvuga iyi simba iki kwayago kimaze imyaka 5 uraba vari byo by'imyaka 5 aho ngaho ngaho twamaze guta muri wese rengi iki kwacita kimaze imyaka 5 nguta muri wese kubera yuko turi kuvuga ibigano biri app biri kuvuga inkuru y'imana bavuga ndakubwira kuko cyatagiye gufata nkayago ngaje kumukora ikigano cyaye simba isimba gakanya namaze kumenya ko amaze kwipanga akazi akanya no ungu uko tigare mara gutama ibicere kwisimbi sabe bari mara mutama ibicere ijambo rya hindura ubuzima urakoze cyane iyo jambo rya hindura ubuzima nawe banze rihindura ubuzima bwawe yanana rikoze bayamukoze yikegeranye iryo jambo rya hindura ubuzima ribanze hindura ubuzima bwawe kora ka amafaranga ufite umva nkubwire amafaranga ufite nibona yahindura ubuzima bw'abantu benshi ngo nibikore ko nzuko wazana amagambo amagambo se arahindura cyamagambo acanga gahingukira eh kwikomeye niba ushaka kugira ngo uvuge ubuzima ubayemo ngo urutubwire ukuntu urya sosiso urakarya ukavangamo n'umugati na bread n'ibindi byose abantu muri kure vuze mwenda musangiye ibyo ngibyo twe turacyarya ubugari na poaro ubiza gutubwira ibyo ngibyo iryo jambo rya ndi ubuzima bari kubwiye dore ko wabaye imyaka 5 15 yashize uhagaze aho na kamera wihisha asa ndeshya nawe ndagira ngo nkubwire yuko ngemere ko nsoza iki kiganiro ndagira ngo nkubwire yuko amagambo yose nagiye nkubwira hanga ibi navuze kuri nopuja ni byanyabyo bifite facts garagara iyo support inzu umuntu ntago ufisa kugira ngo umute hasi kuko wageze imbere televiziyo hanga urabihakana kandi ibinyamakuru yirwa bivuga yuko urumva ari we muntu ufasha urwanda kujya kurutanga ugiye kujya kumurega ngijyana afroga ko ngo uremera kugiye kurwa n'abantu bose mu kintu element yewe ndiye arazi kagiye kugira amafaranga ngiye kujya nkukoresha uhagaze nushaka kumagarika ngiye nari ko nakoze umwitozo se ipanza akazi ngiye nago ripanga akazi kubera ko ibintu ndavuga hangaha ni ibintu byabaye bifite facts garagara abanyamakuru mwirwa yimwiruka nkaranga mu kigihugu bose barakizura imbobo indese kandi cece kamanze ngo yasome misiri nyuma yo kutangira kuvuga ku bwanwa bwanjye mise ntekereza yuko abantu bose mwemwe kumwe haramaze kugura amamodoka kandi ukigenda n'amaguru bande bakubwire ubu ngo uturetse kugira ngo ijye DJ Brianne mbere yuko aza mu gitangazamakuru yagendaga n'amaguru cyangwa yagendaga n'imodoka none se niba akeneye imodoka ubu ugenda yiye Brianne ntabwo yagendaga n'amaguru yaratuye muri Karabaye ndabyibuka neza wowe kakanya wari ukora itangazamakuru uri kuvuga ngo uri gushutinga ibishego niwe muntu bazi neza muri Nyamirama ngakuze ukora igishego giteye ubwoba ukavuga ngo fungura amaguru turebe neza niwe muntu ubizi neza iyo bintu maze nkore komisiri winsekera mbere yuko utangira kunsekera abantu bose baje mu cyo gihe bavuga ubutumwa bwiza bateye imbere uracyara ngo ari gushaka kavukire ngo kunagwa amakuru ni nawe kugenda n'imodoka nanjye nujyangira kugenda n'amakuru ntuzange kunkurikira ngo ndikuge ngo nabonye ngo imodoka asha no no uri kure kure tangiye guseka sharande kwera na oraye kwera Shaka umusega uri cyo kuvuga eto ushaka kundekura oya nta kuvuga ngo ndekurekura man Nuko bara ko abanyamakuru nkamwe iyo abantu babatabitse amafaranga umuntu akaje kuvuga ibintu bya kera muragiye ukaza story za kera mukazizana nk'iyi nkuru ya kera y'imyaka 5 tangiye kuzana ngari gufasha cy'urubyiruko rw'iminsi none umwana avutse ejo mu gitondo cyo gasanga amaze nk'imyaka 2 avutse ibyo bintu byabaye mbere yuko avuka ari kuri televiziyo y'imari ibi bintu urashaka gufata ibigambo byawe nk'imyaka 5 mujye mucira ibyo bintu mutekereze neza abanyamakuru ko bino bintu uvuga wari muhi man ufite ikibazo gikomeye
kubera yuko ikintu nakubwiye kiri kimwe mu bakire bose wamamaza kuri channel yawe nta numwe uragukize cyo kugira ngo publicity yishyire muri video hanga igaragara kandi channel yawe rakora ubutumye kugarukaho ngiye mitekereje ravuga ngo uhereje abandi ikigori biterwa n'iki biterwa nuko nta bushobozi bakubonamo nyine nta karibu uruhagaze mita bisubiza inyuma mbere ko utangiye kuvuga ngo uravugisha kavukire wakoreshaga abantu ameze bate si barabasaza hari n'umwe ugiye gutanga ikiganiro avuga ukuri mu biganiro byose warakoze usibye wa ndavuga ngo ndangura amaguru neza sinakubwiye ikiganiro wakoresheje Jackie aka kanya kamaze kumuturumbura breaking news byabone nakubwiraga byabaye aka kanya Jackie yamaze gushinga icyo bita ngo nako Jessica zamaze gufunga ya cyane bita ngo Jessica zamaga 50 ubusema bibiye gutangira amaguruka ribu nawe mwibwiye ngo mujye gushaka akazi baje buryo yateyemo ibara abandi bose bagenda baza bavuga ngo ngo ngafite ngaga ikiri kigagaragaza wagwane siwa muneje nga mama siwa wa muhamagaye Jackie nganduke subyibuka neza ubugira ngo ryo sokoze nabyo yese bavuze ngo muhamagare muhamagare nyine ariko tugare neza yese zansweza mama uri kuvuga ibiki cece kamaze kugubereza ibi ibi ryose wagiye ngora nzabikira mu gatebo kame bigusubiza nabwiye ngo urwanga umereza ababire bizagenda biza ese ibyo ni byose ni kudashaka kugira ngo uvuge ikintu sindi mpamvu rero abanyamakuru mwese butaguja kritika ukuntu wa Edamana amaze kuva yo kagiye ku mudepite bivuge abantu bamenye neza imbaraga zizo gizo zivugeho kubera yuko bishobye byatuye kuvuga wacecetse Riderman ishuti yawe ndabizi ntago wamuvuga kubera kuki yagutamite cira ibyo bintu warivuze rero birari birebera urubyije ubicire ese abayo mu depute ubundi ari ikibazo ibyo ngibyo wibimbaze cyo n'umwandiko wakwiye kuwazanye kugira ngo tuganire wakugize umbwira ibyo bintu by'amagambo warushaka kugira ngo barengere nawe kandi utagiye kuye kuri kote yiwe ko navuze ku gitaramo ejo bundi wambwiye ngo iki igitaramo cyihe igitaramo cya Riderman muri cya cyafipereje ejo bajya kubereza igihe Bruce Melody atazaga eh nago nyine ikiganiro nje bivuga hanga nago ndibikuremo ndahita mbigaruramo abantu bajya kuba bigaruka badafite ubushobozi ugasanga umuntu wese amaze imyaka 10 yarazimye urongera umugabo mu kiganiro cyawe ubwo utangiye kuzana kabo zere imyaka 5 ishize ngo barondogare muri game hanga sindi kuri revo yawe ngiyewe naje gusanga wo warashaje nibagiye navuga ko washaje ibyo byemeye kiganiro kirarangiye kiganiro ngiye numva nanagikate nka kwihora kwera kuri kumbaza ntago umaze amakuru afatika asapotinga urubyiruko umbaza amagambo akunda kugira ngo intambara zaguruke munakubwiraga hari kecu nteye kubera gushaka kugira umuntu mwiza wigize umuntu mwiza imbere yanjye mana wera uri mwiza imbere yanjye bishoboka umumisi byagira ubwira abantu wakavukira yarazimye nge nakubwiye ngo magaze neza muri media nyarwanda hangana uzabihindura wakavukira yarazimye ngo ndagakora ibiganiro kandi uzazi nushaka unzimye kubera ko wowe ntabwo wigeze unyatsa wagiye kubona ndazamutse kukina rya mu rukora ibiganiro bivuga abanyamakuru bawe nk'imi kiganiro umwaka wose none reka nkubaze iki kintu kubera iki tutekereza yuko ibintu nane ndavuga hanga bya Nopuja umunyamakuru kuri radio RCize urumba yahagurutse akajya muri radio akifungira na ibyo ukabiganiro kandi izo kiganiro ndabizi wora cyumvije ko umunyamakuru abanyamakuru imwe muntu tanga amakuru akirikare abanyamakuru baragiye hariya bose bavuga ibyo bintu baraceceka bamaze kubyumva bitewe nuko bonesha ko yarabatayemo bakiye kaza uzajya kumusaba akazi uzafata mu kibuno kugeza ryari mana ryari abandi bose barimo baragukina bameze nk'aho bucanga ari kwisha inyuma nyamara nyirika ngo nyirimo ikarimi kabi yagize ate yatanze umurozi gupfa eh cira ibyo bintu bameze birarura ko nge ntacyo ndarya sawa nushaka kubindutse kubera yuko abandi kuvuga hanga ngewe iyi radio ya Rusizi urumva kuva Rusizi ibaze nk'amakuru namenye ndahanga kandi ari Rusizi ntari umunyamakuru w'umunyamakuru karanga kubivuga kandi wabimenye iki kigero yageze gikora kandi warabimenye sobanure urabikoze ah wotanye no kumbaza nyine umugo maze kubona yuko utakira umunyamakuru rwego rwa narubonye winzereze nk'izindi uri umushinja umenyere kugira ngo ufate abantu babwire ngo amaguru yawe ngo zikare manini ngo zikwajya bikira kinini ariko si ibyo bintu bibyaho muhire wowe urashinjwa yuko mu gihugu ahangaha ibiganiro bifite angana agiye mbona bavuga yuko muhire Johnson ari umuntu wa mbere uzi kubaza igishego neza mu gihugu Nyamirambo se kibazwa neza gute kuva kuri channel ya mbere mwari mufite channel ya mbere bahitaga ngo iki yimbire JD nawe ndakubonye arasetse iracana Brian afite ikiganiro nayo ibonye iracana wete ngo ukemane yiwi niwe n'insinzi yes niwe ari iracana wete ngo iki iracana umwami ufite bwa mbere mama kuri ariko man sinzi ya aya ntabwo ari yo ryose kariya yari yanuze iwo wazizi wa muniga wakora ko wazizi
ndakubaza icya no mwakoraga bwa mbere umuhanzi ibe amabara yose wakoye kuri cyane bitumuhanzi urayibuka amabara wakoye kuri cyane bitumuhanzi urayize ahubwo nsa imbaza kirikare nkere bimiyaga Nina gusha imyaga ufite ibibazo bikomeye cyane. Ese operation wateguye uyu munsi ndi wateguye? Utunye mbihindwa kobera ko no budget ndo ndavuga ushatse kumurengera kandi narengera cyane ugira ngo ibyo ndari kuvuga. Utunye yabita mpindu ikigano kirahindutse ntari. Nusha kugihindura. Kandi kirangiye tugiye gutwasoje. Ubwo gwego rwawe nyine ngo nakubonye. Gusa utangiye kuvuga ibyo ngiyo mpara kuvuga ngo utangiye gukansaringa. Nti kuvugaho. Uzategura ikiganu uzumvugeho. Humura akambwira kantu kamwe. Ibintu rutanga ko bya nako nabivuga nzabikora kuri channel yitwa Entertainment. Narakazaho muriro. Ngeza guturitsaho bisine nari. Nange nzakwicaraho. Nusha kugira uvuga amakuru meza uzagera uvuga kuri Redman agiye ku mudepite. Umbwire n'impamvu yatumye igendera ibyo bintu. Kuko hari facts zagenda zizi inyuma yaho, ntigeze ndekura inyuma kandi zihari. Ntabwo mvuga ko rako nangara Redman ngiye ibisumizi nabigiyemo inshuro nyinshi cyane even na producer be ni shitiza usyagaga ibyuma oya jabone man na rista na rista narakoze amahiti menshi mu Rwanda izindimo nabigiye nkora za stars za ndirimbo nuka njumba zi kibazo inshuro nyinshi si ubwa mbere kimbaje njumba zi bibazo by'abanyamakuru ingira ubusutwa wena opuja ni burwa ngugiye gusupporting urubyiruko nyarwanda ubanzera ku bantu bose bagiye uhakaze ubereke yuko abasha kubafasha n'ubundi gwa rubukene finance ufite ikibazo nubona nje muri studio yawe nuzanyakire nk'umunyamakuru uzanyakire nk'umproducer kugira kwa kakazi muganire imishinga kuko gozo nzi studio yanjye ni nzizira ko aranyamera ngo arose bari ikibazo ugira wowe wabivuga uteze ko amaze gutamira ibyo bintu amafaranga bakurunze mu rugo runwa rwawe meze nkaho ushaka kugira uzarunde wakoze kuza Deka tugushimire kubw'umwanya. Ese kujya gituma kutagituma ntanga nimero zanya mu kiganiro ubundi byagenze bite? Eh zitange bazumve. Zitange bazumve. Ku bantu mwese muri iki kiganiro cyanye ibiganiro ngenda nkora kuri YouTube. Nimero yanjye ni 0785 99 4832. Ushaka kumpamagara no kumva ubutekerezo no kuba makuru runaka. Witegereza ko njye amakuru yose menye itegeshyira hanze. Ariko ari yubaka igihugu. Can't wait. Eh just don't be wait. Namazo keneye. Namose sha. Gutayemo. Ako muhizi gutarankanira ko inyenyeri imbere abantu. Basa menye ko imirimo nakoze bigira inyungu cano yawe. Eh. Ngo nyohereza basa nka kibiraho nga nkwatse make inote ya kibiri. Ngese ni ngombwa nyigukere kuri kamera. Hoya ni byiza kwera ko ibintu tujye kwikora kuri kamera bikora n'urudi kuri kamera. Ubu kuri kamera ni ubikenereye. Bikora ni buri umuntu nyirese byamine abantu bose amenye ko muhira n'ubundi sijyo uri intwari imbere y'igihugu abantu. Bavuga yuko nyine barakwemera mwandira kibiri ushaka kibiri cyonyine wena n'abadiaspora mo rebingi bakundi ibiganiro byanjye mane gukora byo bakumuza umuziki nyarwanda kubera ko gye operation ngiye kuzana muno minsi ni operation zo mu bita ngo Medina de Ben imbere yuko zana ndi mu bwangu rwanda ruri hejuru ngo umaze kugira ngo umuziki uri hejuru cyane nagiye na makuru amaze kuyimenya namaze kuyamenya ndaza kuyababwira mu minsi mike kugira ngo mene ukomeze umenye ko ibintu mvuga biba supportinga mujye murakana n'inyenyeri ko muzika kandi abandi bantu dore rundi baramborogeje miliyoni yanjye baretwaye Wowe nkandira kibiri nk'umuntu uje wanje tuzange tuziranye. Ushaka kibiri. Kibiri. Akarekanye guhe. Gutangiye guseka tarakubwira. Nge ndimba ragasoye leta mvugani ndabinkoma amashyi yawe. Kandi ndi imbobo, hese imbobo ubundi wowe wishaje kwihakana. Kubera yuko ubwego rwawe. Nyereka yuko nge ushobora kutari imbobo. Wabimbwiye. Binyereka imbere yanjye rwawe. Mbese bikwereke ni ite karari. Ite karari nyine abantu bamenye ko ndabizi neza ufite abakunzi impande n'impande. Kandi bizareye ko ibirikora gukora biguteza imbere gateza imbere n'abandi bantu fasha imbobo nkanje kora kare kuvuga kuvuga umereze n'atari kibi uburyo nari imbobo unyereka uburyo nari imbobo nyine binyereka ko uburyo utari imbobo n'umuntu mukuru binyereke gakandi nimero yanjye ni 0785 ese kwivuga nkaho nge ndi nuza ndi robe ifata inuza ntari 0785 99 98 88 32 32 yego amazina ninde irumva Josue nakubwiye ko ngenda umwana kure mu batambye ubyemere izina ryanjye ndumva Josue bikore turebe mbese uravaho uko ubibonye njoya ntago bango ndavanga ariko mbibonye ahubwo bikore sibyo nk'umuntu abantu bazi neza ndavuga ngenda avugisha ukuri eh kutangiye guseka naje ndebe nyine Ayarari usura ya. Ayarosa arari kikore wose.
namo mu nyine imideni abantu bose batwahe umuntu maze imese atamara kuri WhatsApp amenye ibintu byambaye nutamara kuri status za Instagram ronda ko ryo bi Kereke nesakize kuri humanity mpano wabo mbabaje kanze ndaje mbirebe kweze kuri waya telefone si yayi wayitiri telefone nubundi ngiye urabize neza phone yange numushaje sibyo nkomeza kubwira numukire wombwiye ngo azankandira kanyenyeri anyeje gafone wikomeza gutinda cyane kwera ku mutima wanjye kwihangana kwanjye ni gukenye nese nge nzakubeshye chamuhi rwose kandi ubwiza ukuri man burya bwose ino bavuga bakubeshya zikujyoreje man kibira na cyoreje amfure rwanda komeza ugira uke shaka kandi akanyenyeri nanjye mbiho sindi mbobo mva nkubwiza ukuri ariko iyo navuze nubwo nagiye mvuga ibintu bimeze nk'uri gukabiriza cyane ariko iyo nagiye mvuga ukeneye kwicara ukiga yewe nagiye